Ibyishimo ni byose rwose, biranejeje Iyo ugiye ibwami ugataha neza. Yego, abacumbagire baze. Ni abasore bakomoka mu gisekuru kizima, ni abasore barusheriye barusha imwaki ubuhanga bw'ibyuma bugari, ntabasubuke ndavuga uko mbabona. Ni abasore mutsamuke banyakuriye inka n'abana bake n'amatungo. Ni abasore baje bitwaje icumu ry'injunga ryagenewe gucungura uryitwaje, baje bitwaje urubogo rw'isoso. Ni abasore batabyukiye muri jimu ngo babyimbire ituza, bakoresha mudasobwa. Tubakomere amashyi bariya basore b'inyangamugayo. Muratambuka muzuru muze, muragenda mwende wa pole, muraza guhagarara umurongo umwe hano mureba icyerekezo muturutsemo. Ni abasore badahumbaguza, bose wa mwana urarira inkono ya masore abiri irimo yakuwe kabiri. Dore abasore ndakabura rwanyuze umugabo. Ni abasore barisereye barisimati barasobanutse. Ni abasore bakanishirije idakari muri Senegali, ibyo bambaye ni ibikomanda. Umutima wawe ko wazamuye tansiyo. Ariko iyo ufite yandiganwa ijambo Wihangane. Wankongeye nkaza kuritangaza, ariko Utere neza. reka utere neza wafura we. Utere neza rwose. Hanyuma rega n'ubundi ntabwo nakakwishyura mu byicaro, kuko Abanyarwanda baravuze ngo ijambo ryiza bararihagurukira, ijambo rikomeye bararihagurukira. Ihangane ubundi ati. Maze reka njye kwicara kuko Wihangane rwose. Yego, urakoze. Ihangane, ihangane. Yego. Kandi ntabwo We Imana ibaha umugisha, ibaha ubutunzi, ibaha guhinga bareza, ariko ikiruta byose ubaha urukigi rwibaruka abahungu n'abakobwa. Ariko Imana ibima kimwe gusa, yabimye kwibyarira abakazana. Twari mu gitaramo rero tunezerewe, nuko umwe mu rubyaro dukomoka urukigi yaracyuye amashyo, ageze mu gitaramo asanga abasaza ibikwerere bitaramye, aragira ati: "Nanjye ndashaka gusoma kuri iyi ntango." Ise ati: "Mwana wanjye, ntabwo uragera mu gihe cyo gutaramana n'abasaza." Ariko umwana aragira ati: "Ndakuze data, ndambiwe sasasasura, ndambiwe kwitwa ingarame kirambi, nkundira ngira icyo nkubwira muri iki gitaramo." Nuko data aragira ati: "Ngaho nimuceceke twumve ijambo ry'uyu muhungu wacu." Umuhungu wacu Gatete Jean Pierre twari tumenyereye ko avuga ahiga, ariko uwo munsi yavuganye agahinda asaba. Nuko abwira se ati: "Databuja, ariwe data, ndakuze, ndumva ngira ngo ujye kunsabira umugeni, hanyuma nanjye mbe umugabo mu bandi, nzabyare hungu n'akobwa, nzagira abuzukuru n'abuzukuruza." Nuko data aramubaza ati: "Ese mwana wanjye, ko tugira amaziro tukaziririza, washimye uwuhe muryango kugira ngo uwukuremo umukobwa? Wawushimiye iki?" Nuko umuhungu wacu Gatera atubwira ati: "Mu gihe nari kwa masenge ku ijoro rya Kamonyi, masenge yarambwiye ngo ningira igitekerezo cyiza nkashaka umugeni cyangwa umufasha wo kubana nanjye, andangira umuryango witwa kwa Gatabazi Evariste, ati ni umuryango mwiza kandi ni umuryango w'imfura, uwukuyemo umugeni arahirwa." Nuko abari aho bakoma amashyi. Tubaza nyirasenge tuti: "Uwo muryango wuzuye uti?" Ati: "Ni umuryango mwiza utiza imfizi, ugatanga imbuto zikera." Basi wabo bati: "Turawuzi, witinda mu magambo, uwo muryango turawuzi, dusangiye imiziro kandi ni umuryango dusangira amanywa nijoro." Nuko bakomeza gutaka umuryango wawe, ariko umwe nyirasenge aramubwira ati: "Uwo ni umuryango mwiza kuko ni nk'Abaheburayo cyangwa b'Abisiraheli b'umwuka, n'abakobwa babo babyara batabazwe nta byuma bazi, umuryango turawushima." Nuko bafata iya mbere kuki dushake rero intore imwe ijye kurambagiza uwo mugeni. Ariko data arababwira ati: "Mbere yo kujya gushima uwo mugeni, musore mwiza, wushimiye iki? Washimye uwuhe mukobwa? Wamushimiye iki?" Gatete n'agahinda kenshi n'umubabaro aravuga ati: "Ndafite agahinda mu mutima mwinshi kuko nari nabona uwo nakunze, uw'Imana yambwiye ko nkwiye kurambagiza nkamugira umugore, ni Iradukunda Esiteri. Namukundiye byinshi, ni umukobwa urangwa n'umuco, ni umukobwa warezwe, ni umukobwa utanga inama zubaka igihugu, zikubaka umuryango kandi zikubaka n'itorero ry'Imana." Ati: "Ariko icyo namushimiye kurushaho byose, yuzuye Umwuka Wera, niyo avuze abonekaho amavuta y'umwuka." Nuko dutera iya mbere turaza, tugeze mu muryango wa Evariste watwakiranye iyombi, tugusaba irembo ry'umuco uraritwemerera, ni ukutubwira ko utatwemereye umugeni ahubwo utwemereye irembo. Ko wateranye umuryango, umuryango nuterana uzatubwira. None wafura we, naje uyu munsi rero ko namenye ko umuryango wateranye, ndaje kugira ngo abantu turi kumwe bose dufite ubukene, turashaka ko tumara ubukene, ukaduha imbuto muntu. Tuje gusaba umugeni, ni umukobwa twashimye muri uyu muryango, ni Iradukunda Esther. Nkundira rero kuvuga menshi, namere nk'aho wundi warondoboye, ariko ageze hasi aravuga ati: "Mu gihe ngitegereje igisubizo cyanyu, mbaye mbashimiye." Emmanuel, mbaye ngushimiye ko unyemereye umugeni. Urakoze wafura we. Ndabizi. Sinakubwiye ko nageze muri uyu muryango mukamana yombi? Uwaguhaye amata se yakwima umugeni? Waguhaye amata? Ntabwo yakwima umugeni. Ushobora kuguhiga ati: "Naguhaga amata." Yego. Iyo nkomeza kuguha amata, naguha inka izayukame. Kugira ngo iyo aguhaye inka se batakugabiye byose, n'umugeni aba yamuguhaye. Umwambari w'umwana agenda nka se, reka njye inama na data. Yego, turaje wafura. Tukubwire ikivuyemo. Nuko. Abo mwagendanye basengera mu mutima, bagire kwizera kuruta uko akabuto ka sinapi. Cyane rwose. Egera umusaza, shaka sohoza umusaza. Uraho neza. Nawe urimo, ariko hari n'abandi mbona nawe urimo rwose mu bo twashyingiye muri uyu mbere. Urabona ntazi kurera se? Waribagiwe se? Eh? Hari n'abandi hariya mbona. Oya, ni benshi washyingiye muri uyu muryango. Ndashaka umukuru umurimo. Ushaka? Gatera, nanjye mbe hafi, ndabona uzanye abagaragu barenze umwe. Iyi Data suka. utaza kumwihererana, Gatera. Ntiyazanye ba data, nibo bakomotseho, ba masenge, ba mama wacu. Iyi ni rugori wafuraho, akira inkwano za mbere. Iyo ni urugore rugomba umuyonga cyangwa ni urugore rw'ababyeyi? Ni rugori rw'ababyeyi, ntabwo twazana umuyonga mu Urabona muryango. Rusakera. Ko mbona hariho rusake se? Rusake. Erega isake niyo idukangura mu gitondo. Yego. Ntuzi ko imaze no kubyuka gatatu ubu, ariko Yesu yavuye ngo mugende mu murimo. Iyi sake rero niyo kujya igukangura ngo tujye. Umukobwa wawe n'umukobwa jana. Iyo nibwo bwa kandi inka mbere. zigomba guhingirwa ubwatsi. Iyi rero ni imashini. Ubwa mbere iriya ni Iyi ni imashini. imashini ihinga ubwatsi. Isohotse vuba. Imashini rwose. Aramye atingatinga ahubwo. Ni imashini ihinga ubwatsi, yavuye i Gasabo igera i Buriza, nuko iva i Buriza igeze ku ijuru rya Kamonyi, nuko iyo igeze mu murima igira gutya ugahinga ubwatsi. Ikabagara. Ubu nuko bikajya. Hanyuma uyisuzume ngo umutego wanga ikinyoma ushibuka nyirabagihari. Reka tubirebe neza. Ubwo usuzume turebe. Wongera, wongera wafura. Irakutse. Wongera, irakomeye. Igezeyo. Oya rwose, uyu nta kibazo igira, yigeze gutwara, ahubwo wayishimye. Reka. Arasubirayo. Ndagusuzuma mwene Ndayisenga, si ubwa mbere nsuzumye. Kwa Forogesi utyo, irahiye Rwanyonga. Nahiye pe. Ni ukuri. Niyo mpamvu n'abagaragu. Zigira gute, zigira gute? Inka z'abatunzi zihora mu rwuri. Zirara zi? Zihora mu rwuri. Hari inshinga urimo wirenganya. Oya, zihora mu rwuri. Zirara zirya. Ziriya zirisha. Ahubwo ndabona ko murabati ubwo nari ngo dutegure amaparato. Oya, zihora mu rwuri zirisha. Nimba ari ukuzazirisha byo ntazi. Dutunganye neza cyane, gitunganye tugeze butware maze. Ntacyo, mureka twere kuko bishoboye kwiga no kwigana, ntabwo wasaba ngo utoze nuko batera ibicuba. Turebe. Mfitemo n'utumanyeri. Dufite yaratojwe, ni umutoza w'itorero, ni ubundi rwose. Ibi nabyo ndabigaye, none se udahira bipfundikiye? Nagira ngo usubire tukwereke ubwo badahira gake, mwereke. Oya sha, ujya kuhagarara aho ngaho urebe neza, turebe ubutware. Rego ugeze ubutware, ibyo wavuze byose urabyakira. Erega burya igicuma ntabwo gitangwa nk'igicuma. Garaga hasi ni umusenyi, hejuru ni umusemburo, he nimwange tugereyo he. Nimwange tugereyo. Turajyanayo, nimwange tugereyo he. Nimwange Erega tugereyo. buriya ni mwene tubika. N'akana kari kurenga Sharunyana na Ngabo, uzangirire Gaterana terana utaba abana sinjye wabise, nasanze bitiranwa tutu. Buriya ni mwene turubika, ariko kandi udufaranga ari kuzamugurira agakweto, nyabuneka urahindure uzamugurire n'agakoti, imbeho yo mu birunga yamurembeje hi ha. Garagashenge amareba yakunyu yanteraga ikimwaro, yakamaga mu itumba agatutumba igihugu. Ukijyanye ntango nkurahiye nyirimanzi. Bakagira inka n'abana. Ayibonye rero ubutaha ni kuriya bigenda, ariko ni umunyeshuri mwiza ni mukomeye. Yego rwose yageze ubutware agomba kwiga, iyo ugeze ubutware uriga, yiga ingendo y'ubutware. Ni umugaru ni abasore bitegereje bareba batatu bameze nka Dawidi wacurangiraga umukumbi intama amaze koga imyuka mibi kwa Sawuli igahunga. Ni uko umuntu wese agira umunsi we, nabo bari bakwiye abageni muri uyu muryango tubakomere amashuri utaha bazagaruka. Aba batatu nabo ni abasore babiseriye. Rega usanga umutwa egera bariya basaza sha begere tugende rwose. Kundira mu masanganiza amashyi yakundira inka n'abana atega ikiganza ujye ubigenza gutya mbigenje utya unyure hano uheture uriya murongo, hanyuma nagira ngo uzamure ibiganza byombi ubaramutse like a president aho uvuka. Ni igihangaje ni ukuri kw'Imana, uyu muryango nturamutswa. Bategereje abakecuru abasaza bateze muri sinongera kugaruka mugere vuba vuba Ako wiraka. Basigiye agahinda kandi dore basaza babo basigiye agahinda dore abana mwiganye Mumwicaze hariya. agahinda mbese Sobi benga botike ugana ku yindi ngo yasigaye atereta none Imana yatanze umugisha nta n'igitonyanga cy'imvura cyaguye niba gukomera amashyi. Nagira ngo ahagarare iruhande rwa ajya kuyigura i Nyarutarama bitwara amasaha 12. Mumukomere amashyi, dore byabaye igitangaza, ibintu byaciyemo. Ngo dusaba muteze intambwe agusanga aho kuri podiyumu, ibisigaye ni ibyanyu. Inkongoro ya dede nyweraho dede wenyine, ntabwo uhorebere bimere nk'umuba w'inkwi ubabara yimyoze. Uwishimye bakomere amashyi, abantu benshi barishimye. Wonderful dates, wonderful times, wonderful wedding. Hindura umusaya, umwereke w'amagambo, umubwire ngo ndetse nyegera akanyagariza amatwi, karya imboga n'igemogere, gahorana Imana, muhana inama, twirere abana. Hindura umusaya nanone, uvuge mu gitsari, oya, banza mu Kiyapani ngo ski ski mu Kiyapani, mu Gitaliyani ni te quiero, hanyuma akavuga ngo mu Cyongereza ngo "I love you", mu Gifaransa ni "je t'aime", nakupenda, nakwagaranyo, ndagukunda, narakwihebeye cyane kuri bo. Nagira ngo ahindure umusaya, ibyo birahagije. Ayiwe, amarira umugabo. Hindukira mbere yo kwimwambika, banza umurebe mu maso. Nusanga akana kakirimo, buriya araba akiri uwawe. Nagukomera amashyi ngo akana karacyarimo. Ntubona se? Mwambike iyo mpeta nziza gahoro gahoro, maze nurangiza kumwambika iyo mpeta nziza, umurekure mu kiganza, abanza mwa amashyi mu cyayakoma. Umva, nakwikomereza ubukwe nta mususu. Ubona se wakoze mu ngabo? Asante sana, thank you very much, je t'aime kabisa. Amashyi ye mu cyayakoma, ariko barakundana nyine. Nagira ngo nsabe Esiteri mwiza, akanya gato mfite nanjye profite, zamura ikiganza wereka abantu bari ahangaha like miss kwakunda, ubereka ko ya mpeta yakwambitse urusheho. Amashyi yabo ni yakube kabiri ku bwabo. Hanyuma hariya hari ururabyo rwiza rushushanya urubyaro bazakikira bombi. Arwegereza Gatete. Gatete watese w'amatama atemba itoto, wanyoye ikivuguto, mumukomere amashyi. Ururabyo hafi y'igituza, umwegeke w'umusaya, turebe kuri televiziyo bafate ifoto ijyanye n'uyu mwanya. Akamana kapucuri mwemwereya, amashyi niyo mutayakoma, ariko atigeze ubupfubyi kandi muhari. Uri umubyeyi Agusitini, bakwambitse ikamba cyangwa se couronne, ngo uyu mubyeyi yakaryambaye, ngo aca n'iyo nkoni nziza Mose yarayihawe ayobora ubwoko bwa Isiraheli. Amashyi mu kikacikaci, Imana itanga umugisha. Hari ibyo bidahagije twasabaga mama na ipfundo ry'amahoro, ngo nimupfundura murasanga wuzuyemo urukundo. Amashyi mu kikacikaci, imwe y'igitaramo. Nagira ngo ushyikirize Esiteri, aho ugeze harahagije. Esiteri arahindukira ati: "Umugabo ni umutware, ntabwo namuhangara uruhanga." Acisha mu biganza by'uriya mukunzi we Gatete, ariko buriya nabyo ntabwo kizira. Nibyo bambwiye ko kizira. Ubundi nciye n'iteka mufatanye mu mwambike, d'accord? Tutazakora ubukwe bwaho twabonye ahandi. Wakubaza ngo bapfa iki, amwambitse byatwara iki, wagisobanura? Umukomere amashyi, umwana wacu azi ubwenge, sibyo? Mumuhereze n'iyo nkoni nziza Mose yarayihawe ayobora ubwoko bwa Isiraheli. Turebe hano kuri televiziyo, kiba ikimenyetso cy'uko wabyaye gato. Bamugeneye impano nk'ikimenyetso cy'urukundo, ubupfura n'ubumanzi. Ati: "Nupfundura urasanga wuzuye mu biganza." Ngo baramushimira: "Mubyeyi, warakoze cyane, wamubyaye ubyishimiye, Imana irabyemerera mubyirura." Bamukomera amashyi byibura. Ntiyabaje ngo nayice, abwira ati: "Kiremakira." Atega ikofi nikorera munize ibiganza nk'uru bwatsi cyane kandi ubuhanga ntuzajya kwicwa n'izuba ukundi. Iyo nkoni nziza na Mose yarayihawe. Mama w'abana ariko ari Shobora mata ngo mwarakoze, Imana yo mu ijuru ibabe hafi, inama zanyu ngo nidashyikirwa. Ati uwo, ati wowe wamusimbira, ati yego, ati gahora n'Imana, ati nawe kagira Imana. Ko batabakomera amashyi se mwabaye ba mwana? Aba bantu bari kuri mama wamubyaye ku buhanga bw'ibyo mubashakira indirimbo yitwa ngo "Mama wabyaye nakwitura iki", umwambika ikamba aho mu ruhanga, izaritaka inyenyeri. Umubyeyi bamukomera amashyi, ntabwo bidahagije. Izina ry'inka kandi abageze ku ifuru, namwe mushyira mwongere mu rukwi. Mu kanya turaje tubagane. Twasabaga ifoto ya mbere mukwe n'umugeni muri inyuma y'ababyeyi, ifoto ya kabiri twasabaga ababyeyi bahagurutse, hanyuma gatatu umukwe n'umugeni barajya mu byicaro. Twakire hayi ikirego cyangwa se ry'inka. Nanjye za hano ndazizi kandi cyane, ndababwira amazina nk'abiri yazo, hanyuma tunyaruke tugane twakira Angelique nyuma y'amazina y'inka. So nagira ngo mubwire uti cheers, asante ku ma VH. Esther Gatete ni ubwa mbere agiye kwa Icyakubwira iki ukuntu mwemera nanjye ni uko mwanije ibiganza tukabakomera amashyi ko nawe mwemera. Mwene gatatu na rwa butatu butagatifu, umugabo udahaze ntibwacyangwa ajye guhaha, murakongera amashyi nawe umwongeye. Ubundi udahande nkazerekeje nyange nyagirwa mwongera abagore bakunda keye, ubwo mwongeye icyo twamwongeye amashyi. Nza guhamagara rukaba rwa mpabuka, nyamara rukaba rwa mpabuka, rega ngwino nkwinginge, ngwino nkwegere, ngwino nkwagaze, rega nkukorangize ukunde wuzuze inkongoro rukaba rwa mpabuka. Niyo nkaba kabukira ntigende wakoma urwamo rwarika ruhata mu nzira zigataha. Erega ubwanjye yabujije guhinga ahubwo nibasira kuyihimba. Erega iwacu zirahari impama ziryamiye imyugariro, dore zirimo imbibi y'imigina, imbabazi z'amahanga ibaye ubukombe, izabikema mu nzu n'izayikanze mu matabiyo. Nyamwanga iyo zaraye mwamaganiye mu rusisiro, iti sinshaka imisesero ndashaka igihogere nkahagera. Najya gutanya abajumba baho bahugiraga kotsa amateke zikarara ntabwo birahagije. Yehehehe nkawe iyo mpamagara mu bugondo bwa mbanda bwiragira bukica bakayisanganiza ibisabo, igira urugori rwera rukayiranga, igihe n'urundi rimbana ku rugendo zamwe zayiciye imanzi, mbese uri hehe wa mugabo? Yewe uri hehe mama, tukagenda twigendagendere twigire ku ishyambi. Yewe gitare gitereje umukondo ndayihamagare zirusha gutengerana, zikabamo imfizi urugogo rugundi zigenda imbere, yananiye abagambanyi munsi y'urugo kwa Ngoga. Ejo bundi yambuye inyana ndatangara databuja amagaju. Erega ku mugoroba zihumuje ameta sinde yohoka zigira i Rwanda mami we. Ish! Dore zirimo sinde ya nkwakuzi y'umukondo wa ndari isumba inkuku. Bari bambare bambeshya ngo ibiti by'intu biba birebire, ndayizana ndagirira ntiyarugerekana ndiko. Nasanze igiti kiri mu kirekire kigera mu mabondo, hindura ya nkindi bageze abasigende ikaba impimbaza abashuka. Ayihamagara nyubwira yitaba n'ingoga, irambagira ibiraya by'iwanyu ikangaranya rubanda ikerereza abagenzi. Abatahizi batubanza ari inkuba y'umuhindo. Nkuramukira hiruko mbengaraguya mu ngabo ya Ruganda yiganda mu rugerero, yagize umwuga mu rugo rugumye kurukubitira rw'umuntu. Abakobwa bakuri karama n'abakuri kabuye basanzwe baririmba akabura rugero wanjye kirishakishwa rumuri. Ega none kijuga wazanye ndahunga izuba ricyenda, inka kizuru gihurumba umuyonga irabamba ikavuna. Ziba kijuju na kizuru gihurumba umuyonga inyambo zigabye mu gishanga, rutare rwa Nyagahinga nzakubangurira. Mwene mama mbe burya bayita rusizana, shimwe icumu iyo ntiba mu bambarangwe, ikidederi ba mu ngeri, kigaza buryami ba mu ngaragaza, rurika yambaye ikamba nanjye nkayirongorera icyo. Zirabira zirahita ziraganira, rwahabishyira ku murongo, rwamwagirisha ni mudendezo. Nyambira atera ibitambo bari bateze ibitambaro bagatahira ibiganiro. Nyamibwira acumitisha amatwi amahembe akanyeganyega, mabere akizera mubonese mwangondo wa Kiyovu, inka zanyoye mutwoza ruhimbi, inka ya Karangwa indahira guhunga, inka ya Ildefonsi igikinyamweto, iya Tansira Nyirakigwene, nkunda kwikamwa n'abana igicuku cyarimbanye ikagomba bakabese mwangondo. Yahiye cyangwa ryahiye wa mugabo, cyangwa ryahiye ryabuze uhari izimya ryabaye inturatira wa mugabo. Dore mama zirimo gitara gitereje umukondo zirusha gutengerana, zirimo sine ya nkwakuzi. Amasaha arangendanye ugeze rucucu rumenera mukoje bundi zawe zahembure se mwangondo wa Kibogo, wa mushotsi w'inka yajya kuvuga inyamibwa, nyamibwa mu beza ingeri baririmba, abahonzi mu nyambo, shingore y'umukaka, inka ya Ildefonsi yayikamiye abana. Aho rero sintwari uhawe izina naye igishyika rwa muco. Mu gitaramo none ni ubukeye, murakisuka mwishime, murakagira mugeri no mugenga, murakagira n'umugenda ribumbye. Yose ntwari uhawe izi nka ntagire igishyika. Icutse. Ndayicutse impeta bigenda, n'impeta bigenda bahita bicukura ikikuba n'inkubiri irayihorana ku nkiko iragira ibirindiro. Impeta bigenda ya nyiri iminega yanze kwegerwa na rwesa mpamvu irimo kwerera, yabonye inkoni zaje yanga inkuye ya nkusi itera mutansigira inzara umutabo maze yakanyibone ziyirembe isesa imyugariro igererwa mu neza isigamo imyuna imuteka umutozi izatemba igicuri n'abari ku gicaniro cy'ubuhinzi bahendamo ubudehe bararebana barabaririza bati ni iyihe n'ubuhingamira agatsinda ubwiza bwibariye ku mubiri n'indahebanana n'iya rudimbanye. Ejo bundi yagize umugabo kayitega yitambitse mu rwasha irimo mu gihumbi agira ngo ni inkozesa tugeze igihinga na gihinda muyaga inkoko n'ibigarama birayihungaga inyambo yaje abambaraga imikenyero barayihinduriza inzira bayirira kuyimara iri cumu ry'injugari nanjye ndarara reka nze ntange impuyo nimwakire nyoko byara. Ati twayumvise rero, twebwe ntabwo tufite amazina menshi y'inka zirimo ngo nirisha mu kuya rukunge mbarabanyogeye imirima ntiratwa n'imbarati gusezera bene rukome n'abashumba b'urukatu none ikubitiye mu nzu hakurya ya Nkomanga inkomere zirinda kurarira, ikubita urugari rwa muhinga bambere rw'inyanga guhanwa niba gatera zamuhamagariye ku myugariro ngo abanyabihugu bo n'ibiragi bahora bumva inkuba z'ubuhoro ziri mu kibaro kingamaze rugurika barubengabengarama. Umubyeyi ndengeje hari abadondogoye, kereka nzibwira abatazizi. Nimwakire muyikoze ibyansi. Aya ntabwo ari amata ariko byoroshye nkayo. Nagira ngo nakire Angelique. Abakobwa b'iwacu bacunda amata mu gitondo bakayacogoza nimugoroba, iwacu abakobwa b'iwacu bacunda amata mu gitondo bakayacogoza nimugoroba, iwacu. Abakobwa beza iwacu, iwacu. Ako kanya baramukunda iyo umukobwa yayanyoye nyabusa shenge akifata neza, iyo umubonye uramumenya. Yewe babyeyi b'u Rwanda nkabosha yaramubonye ntibyatinze, ako kanya yageze iwabo arababwira ati mbonye umukobwa mwiza ufite umuco. Ntibyatinze iwacu iwabo ako kanya aramusaba. Umusore mukubise amaso atuye umukobwa sinamuha, ajya kubwira umusaza data asabira uyu mukobwa azi gucunda amata we amata yanyoye iwawe nyabusa yanga. Abakobwa b'iwacu bacunda amata mu gitondo bakayacunda nimugoroba, iwacu zirakama zirakama iwacu. Abakobwa b'iwacu bacunda amata mu gitondo bakayacunda nimugoroba, iwacu zirakama. Abakobwa beza iwacu. Umusore ati data kuva nabona wa mukobwa. Njye sinongeye ndajya kuryama amasiku Murakoze cyane. Thank you. Nibyo koko.